Sinari nzi ko ujye ufata kuri aka kantu. Kutamose. Ahubwo ntuma nibaza. Koresha iriya banga. Banga rigenda rite. Afete. Abona ukuntu uza kumugore wisanzuye kuri icyo ushatse ukaba ubuzima ushaka no kumugore wa Bishop cyane nkeka ko Imana yampaye umugabo nifuzaga kandi mwiza ntabwo ari byo ahubwo Imana yaguhaye umugabo ubasha kumanipira njye Pastor Philippe ntabwo wamanipira Qu'est-ce que tu veux dire par là? Uzacyumva